Muzehe Kanyombya, nubwo wasinze, tuje kukubaza ibibazo byinshi byerekeranye n'ubuzima bwawe. Utubwire kila kitu wakoze ukiri mu isi. Okay, wimbaza menshi. Kanyombya, tuzi yuko nta mwana wihagarika ku kabari, nta n'umugabo unywa igikoma. Tubwire, ejo Papa Sava na Ndimbati wababonye bari kurya iki? Ah, nabonye barya amandazi, amacapati atatu atatu, tubagaburira, turavuga ati ejo muzabe muri strong, mufite amaraso akomeye, mufite imbaraga. None baragenda rwabuta. Icyo kurya amandazi ntabwo tukigarukaho. Uko mbona ufite amenyo abiri, wagira ngo uri umwana ukivuka. Amenyo yawe yandi yakutse urwana n'iki? Eh, ndakwiyamye, ndakwiyamye kabisa. Baza ibindi, ibyo ubaza nta gaciro mbihaye. Wikihagararaho nk'umukusi uriye kwa nyirabukwe, izo ni isoni. Ntabwo ndi bukwinjize mu bwami bw'ijuru gikombe isafuriya y'igikoma. Uretse, uretse, tantera umwako, tantera umwako. Mu ijuru haturutse message ivuga ko Hello. kunywa igikoma atari icyaha. Ukiri mu isi ntiwigeze uyobora abantu mu nzira ijya mu ijuru, ahubwo wahisemo gukina filimi harimo nka Nka Nyabingi dusohoye muri iyi minsi izoke. Aho kwamamaza Imana yawe, wamamaje za Nyabingi. Mu kanya uraje uhoberane na Nyabingi yawe, mugende mushyane mu muriro, wumve ukuntu Yesu agira neza. Kubera iki utigeze uyobora abantu neza ngo bageze mu nzira ijya mu ijuru? Bakikuyoboye se nta bwenge bagira? Ndakwiyamye, ntibiyobore, bafite ubwenge, ariko bakuyobora uri inka. Biriya byo kuyobora rero muzabe mutandukanye. Hari ubuyobozi nyabwo, muze uyobora abantu mu giturage, hari uyobora abantu batazi ubwenge. Urakayobozwa inkoni y'icyuma, urakayobozwa ijambo ry'Imana uranutse. Mana mbabarira, nahuye n'umunyabyaha none atumye ncumura. Dukurikije uburyo witwaye imbere y'amarembo y'ijuru n'ibibazo wasubizaga, biragaragara yuko ushobora kuba udashaka ijuru. Ubundi uri kumva ushaka ko twakujyana hehe? Umwe nanjye Kivu byaba byiza cyane, dore ko Kivu yo ifite isuku cyane. Victoria ni nini, ariko ça va pas. Bamwe barajya mu ijuru, abandi bajya ikuzimu. Wowe tugushubije mu ntara z'iwanyu, wajya hehe wa musinzi we? Twajya he mu ntara zacu? Naho ni heza. Wowe urahiye, urakongotse, wowe n'abambari bawe. Turirimbira akaririmbo waba uzi k'Imana kamwe, ariko ugerageze ubikore utasinze, kuko inzoga irakoshya. D'outre-mer, et puis tu vas faire rire les gens comment? Ntacyo uzi. Ni kimwe n'uko waririmba ngo karanga capo, iminyazanyende, imyineneko, cyarukweto n'izindi zo mu kabari. We Kanyombya, ni ryari wakoraga anniversaire? Université, anniversaire ni igiki? Kuko ari umunsi mukuru y'amavuko? Iwo ni umwijogonyoro, muba muhazi. Uzi ko nta mutima ugira. None se narawuneye? Cyandikira aho ngaho. Hari umurongo uri muri Bibiliya basoma ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mugire discipline n'ubwitonzi bwinshi cyane. Murabona ko duhagaze imbere ya Convention Center. Kugerayo ntabwo biba byatworoheye. Nta kindi cyari cyanjyanyeyo, nari ngiye kubaza Kanyombya ibyerekeranye n'ubuzima bwe. Biba byatuvunnye. Mukore subscribe kugira ngo. Ibindi byiza birenze ibyo mwabonye muzabibone. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ngende Saxo Comedy, imbuga zanjye zose niko nitwa. Mukomeze mudukorere share, like ndetse n'ibindi mwumva mwadufasha. Amahoro y'Imana abane namwe. Bye bye.